Ndereyimana Ildefonsi yakoraga akazi ko kurinda umurima w'ibirayi wa Ngiramasabo Adriane uri mu gishanga cya Gakenke ahazwi nka Nyande haje kwibwa ibirayi bipima ibiro nk'icumi. Nyiri ibirayi yihutiye kwishyuza Ildefonsi bagirana amasezerano yo kurarira ibyo birayi ku buntu, ariko Ildefonsi arabyanga yiyemeza kwishyura ndetse ngo ahite hareka ako kazi. Nyuma yaho yakomeje kumuhatiriza ko hagomba kubirarira ku ngufu. Ildefonsi akomeza gutsemba birangira Adriane agiye kubirarira. Adriane yatewe n'abajura batamenyekanye bamwiba intama bimutera umujinya, avuga ko iyo Ildefonsi aza kuba ari urarira ibyo birayi batari kumwiba. Uwo ni wo mujinya atuye Ildefonsi n'umufasha we basamburirwa inzu umudugudu Hirwa arebera. Ubwo rero barangije banca amafaranga ndababwira ngo ntayo mfite mu mpigihe nzabishyura. Ubwo rero barangije Chayimana aravuga ati ntago tikamanuka wawe ntago mburayo amafaranga. Baza rero abwira abantu burira hejuru y'inzu amabati barayabarira, nuko bishyura nyiri ibirayi byari nk'ibiro icumi. Twaraye mu nzu idasakaye turanashonje nta n'ikintu, amafaranga nari ngiye gukorera ejo ngo mpahemo icyo kurya barayanyatse baranankubita, n'umufuka w'amakayi nikoreye sinzi iyo uri sinzi aho bawubikije niba baranawugurishije simbizi. Ndasaba ubufasha yuko bamfasha bakadusakarira iba amabati yacu batwaye bakaduha n'ibyo kurya yagiye gupagasa ngo mbone icyo ndya ndaburara. Abaturanyi b'uyu muryango wasenyewe inzu bababajwe n'ibyakozwe na mudugudu, bigatuma umuryango wa Ildefonsi urara ahasa no hanze. Ariko ntago bakagombye kurira inzu ngo bayisambure ngo bangize ibintu biri mu nzu. Urabona uyu mubyeyi ntaheruka konsa umwana, urabona uyu mugabo ari gutaka ko agomba kujya kwivuza inkoni bamukubise, n'akarengane karengeje. Reba aba baturage bose bashungeye hano baje kureba ibi bintu, oya nibicike, ahubwo nimushaka aba bayobozi badusobanurire hagati y'aba baturage impamvu. Niba umuntu yibye umujura arariho mu miyovu hari y'abantu ntago bigeze babasamburira, bakagombye kutubwira nk'ababyeyi bakatwegeranya turacyariho. Uyu mwana wanjye w'umukobwa nakamuhaye umugabane, n'uyu bakamuha umugabane tukareba ikintu baricye bakatugeza mu bwone bwabo tukabarihirira. Yewe ko ntarakarengane kwa gatandatu uwo muhungu bamuranduriye ibirayi, nari mvuye kwahira njyamo na nyiri ubwite w'ibirayi, tugezemo dusanganiye imigozi icumi baranduye. Noneho nyiri ubwite kubira akamubwira ati urampa ibihumbi makumyabiri nurangiza uzararirira ubuntu, numara kurarira ubuntu nkura ibirayi byanjye utahe. Undi ati ahubwo nagushakira ibyo bihumbi makumyabiri namara kubishaka ubundi kurarira sindarire. Ubwo rero njyewe ikintu cyambabaje nk'uko baje bakamugurishiriza inzu iyi saha bakaba barimo bari gukura ibirayi babijyana byagakwiye kuba iby'uyu nguyu wagiriwe ikibazo kuko yabirishye, kandi babe babimwibye se wari wabyibye. Urabona abajora b'iki gihe aragucunga saa kumi n'ebyiri akaranduramo iyo migozi weho ukasanga amaje kuyirandura. Kumva njya akarengane ndi kumva n'abo bayobozi bashenye na n'ubungubu twatabaje, yaba mutekano ntawuhari, mudugudu ntawuhari, no ku kagari bose twatabaje nta muntu uragera hano. Ntabwo bari guhita bihutira kuza gusambura inzu, bose barajijutse umudugudu wa Kabeza n'umudugudu wa Karambi niho bahuriye na mutekano, niho bahuriye kuri iyi nzu y'umwana. Reba gahinja afite igaheruka kurya, umuntu kugera hejuru y'inzu batere hejuru imwavuze injangwe zazitwaye, ibinongwa ribyikubita mu buriri mu masafuriya. Hirwa Jean Damascene umuyobozi w'umudugudu wa Karambi ushyirwa mu majwi na Ildefonsi n'umuryango we ndetse n'abaturanyi gusambura inzu arabyitarutsa, akavuga ko bitamureba. Nibishatse n'ibisubizo kuko nibo banyiri ibibazo, kuko njyewe urumva nta kibazo mbifite ntabwo bindeze, niyo byiteye n'ubundi nabyikemurira. Ntabwo yari kuba amaze gufata umwanzuro wo kwisamburira inzu ye ngo njye kumubuza ahasiga usange n'ubungubu bagira bagiranye amasezerano yo kurara ibirayi, usanga yari kuba yandeba nabi kandi abo bumvikanye. Hari bamwe bavuga ko kubyihunza abiterwa no kuba asanzwe asangira inzoga n'uyu Adriane ndetse na mutekano wa Karambi Nsengiyumva Jean Baptiste, aho bahera bumva ko yakurwa kuri uyu mwanya wo kuyobora umudugudu kuko ngo abatsikamira. Ngiye kubwanje bitewe n'uko hari ikibazo cyatewe mu mudugudu we, abantu bangana gutya kandi ikibazo ari bagishoje. Kubwanye numva nta kintu adufashe, kandi abona ndakeka nta n'imirimo ikakaye akora busa adufashe iki, ahubwo yaduha rugara tugashyiraho undi ushoboye ko yadukemura ibibazo. Abantu bateye umudugudu we, umudugudu urimo abantu bangana gutya ikibazo cyavutse, ntashaka kuza kurara guhamagarwa ntazi, urumva uwo muntu koko twamugiye ikihe cyizere. Akwiye kuva aho rwose nta buyobozi bwe kumva yuko yakora ibi bintu agasenyera umuntu. Leta iri kutwubakira ikubakira abatishoboye, none waba weho wiyandayanze wiyubakiye iyawe akaza akagusenyera.
kumwemera akwiye kuvaho urebye akarengana ari gukorera abantu birababaje cyane agomba kuvaho uwo nta muyobozi irimo wo gusenyera abaturage ariko abanze yubakiye inzu we niwe yagurishije mu mabati agomba kuvaho Hose muturenganure kuko twara uhohote w'abaturage ntago tugira uruvugiro naveho uwo muyobozi nushinzwe umutekano kuko indambi y'inzoga irabananiye Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Kisarongo butubwire icyo bwafashe umuturage warenganye ntibwita abatelefone mu nshuro eshatu twahamagaye nimero ya gitifu w'umurenge tugerageje akarere twumva bamwe bari muri konji abandi bari mu nama bituma dusubira mu muzi w'ikibazo tuvugisha ubuyobozi bw'akagari Chantal Masengesho umuyobozi w'akagari ka Kamushenyi yatunguwe no kumva aya makuru ayakeshije umunyamakuru kandi nyamara yakabibwiwe na mudugudu wa yamuhishe ariko akibimenya yahise atumeza inama y'abaturage bose ngo harebwe igitera hasha kugisubizo Tugiye gukora tugiye guhamagara abaturage abaturanyi b'uwo muntu n'abagiranye ikibazo bombi ari nyiri iyo nzu ndetse ne n'uvugwa yuko ko yibwe hanyuma tubaganirize twumve uko ibintu byakozwe niba umuntu yaribye ntabwo akabaye kuba asambura inzu akishyura hanyuma karara hanze rero icyo tugiye gukora tugiye kubaganiriza tuganirize abaturanyi tuganiriza n'abagiranye ikibazo byombi dukemura ikibazo ku buryo burambye niba umuntu yemera yuko ko yibye yemera yuko ko ashobora kwishyura ku bundi buryo ariko atishyuye isakaro ngo arare hanze inama twaha abaturage ni ukujya batanga amakuru bakatangira ku gihe nubwo umuyobozi w'umudugudu wa Karambi agaragaza ko hibwe ibirayi bifite agaciro k'ibihumbi 150 abaturage bagaragaza ko mu murima wibwemo ibirayi uyu Willy Defonse ndere y'Imana yarariraga hacukuwe imigozi y'ibirayi igera ku 10 ku buryo havuyemo ibirayi bifite agaciro k'amafaranga atarenze ibihumbi 10 icyo abaturage bita akarengana uyu muryango wakorewe ujya gusamburirwa inzu ngo hishyurwe ibirayi byibwe ahane mu kagari ka Kamushenyi mu karere ka Rulindo nanjye nditanga ishatse Lionel